komana komana sha ndabizira inshuti yanjye pe ariko mani mfite ikibazo kimwe. Ikihe se wanda? Ikihe? Mfite ikibazo gikomeye cyangwa kagira ngo ngaho mbwise kuri kontu byakugendekeye. Ndabizira inshuti yanjye nta kintu naguhisha. Nacu noneho mani mfi inama narinje kukugira sibyo urabona ko abakobwa bakujengereje wa mukobwa ufite inama ngiye kukugira urayemera cyangwa ntabwo yemera? Wembwira mbaraga nkubwiza ukuri nanjye n'ubundi abona teretaga ndabarananye ariko sibyo uko nkubona uri n'umukire sibyo 300 sibyo wa mukobwa ufite inda mumwijyane uko shere ibyo kumbwira ngo ufite inda sibyo ndabyemera kandi ndagukunda inda ntago yakoraho ko byaba ngombwa ko twashwana kandi nzagukunda igihe cyose sibyo ndagukunda ngaragiye da ubusaramenye ngiye nifitiye umwana nagende wana nagende rwose n'ubundi nawe nari nyeneye. komana sha ndabizira inshuti yanjye pe ariko mani mfite ikibazo kimwe. Ikihe se wanda? Ikihe? Mfite ikibazo gikomeye cyangwa kagira ngo ngaho mbwise kuri kontu byakugendekeye. Ndabizira inshuti yanjye nta kintu naguhisha. Nacu ndabizi. Mfite abakobwa 3 bambere akasamuta. Simani nawe uratende kugakabye abakobwa 3 umva babatereta ute? Sibyo. Nanjye sinzi ukuntu bintu baho koko. Nanjye sinzi ukuntu byangwiye ariko nyine ni kwa kundi kwa nyine. Ariko nabwo nje duva gutereta abakobwa 3 nta kibazo kirimo. Sha. Ngiye byambereye ikibazo rero. Ikihe se? Umukobwa wa mbere namuteye inda. Uwa kabiri yarabya nyine ubwo urumva uwo wabyaye umwana ahubwo mu kanya wabona nanguye ubu muranishaisha bya danje. None se mwana uwo wenda utereta basi wazamuretse ukamubwiza kuvugisha sokuri ntabyiza ko byananiye. Akiyamu reka mubwiza ukuri mubwiza ukuri wagenda hakiri kare sibyo abo wateye inda urebe ukuntu bigenze sibyo ariko nawe warafite umwana wese ufite umwana simbisi kabisa ahubwo wowe nk'umuntu w'umugabo wabikoze wabigenza ute? Sara agenza gute ko ibintu byabaye? Kamubwiza ukuri mfi inama ngiye kukugira ufite inda ari we wemera kuwa byaye uzahakane katari yawe. Nzayihakana. Uzayihakana nje niyo nama nakugira. Gafite gihamya. Gafite gihamya byo ntago mbizi. Shasho korpe inama ngiye kukugira. Ahantu muri iki gipangu harimo abantu bicayemo imbere. Ahubwo tugende nkwerekana twicaraho batari butwumvise ngugira inama y'abagabo. Ngira inama y'ikigabo. Niyo nama kabisa. Noneho man mfi inama narinje kukugira sibyo urabona ko abakobwa bakujengereje wa mukobwa ufite inama ngiye kukugira urayemera cyangwa ntabwo yemera? Wembwira mbaraga nkubwiza ukuri nanjye n'ubundi abona teretaga ndabarananye ariko sibyo uko nkubona uri n'umukire sibyo 300 sibyo wa mukobwa ufite inda mumwijyane urabyemera ndabana kuruhuye se shawa wawumuyeho umuruhu none se urabifite gahunda ndayifite amabarano amabarano uribo yarafite ndayafite cyonse wa mukobwa ndamugutwaza sibyo ariko ubwo nawe urabyumva ko ni gahunda kabisa ubwo nyine tujye kubanza nyine ubara amafaranga ibyo ni ibibazo bya dani ubu 300 yanjye agendeye akamama hejuru y'umukobwa natenda mbega ibibazo mana yanjye iri bandari ryose ugiye kugishyurira umukobwa unamuteye inda mbega ishyano ubuse ndabaho gutera amafaranga yose aragiye warahe ni ibibazo kabisa baba we 300 sha 300 ndabifata sibyo nimara kubifata wenda ngenda nyarya amandazi umukobwa we nzamutunga byo kumbwira ngo yamuteye inda nubundi umuntu arera nitariye nubundi simbiza ariko amafaranga yo ndayabika nindangiza nzamugumana kuko 300 sha ndizageze imyaka 25 nayafata ubu niko byifashe bimeze neza cyangwa unsanze hano pe ndahagusanze kabisa none sumanga cya kibazo dufitanye wagikemuye shabuze ibintu bimbayeho
bogisa ndayigurishije, ishati ndayigurishije, ipantaro ndayigurishije, ariko ndakubwiye amafaranga yabonetse. Mano kumutwara ushaka mutware mwamutwara mbe mu maso n'ubundi shaka kabaye ndagasa akera utaza no kuyasubiza mu rugo. Oya nabyo kuyasubiza niyo natakirwa mbara n'amafaranga ni menshi. Arabaze byize arabaze pe arabaze rwose. Reka mubwise kuri pe niyo natakirwa mbara. Oya rwose ibintu biciyemo nta nyandiko dukorana. Iby'inyandiko inyandiko byo nabyo ndakwizeye guri inshuti yanjye njyewe ndakwizeye nzabikora nashaka azabyare ni naby'inyandiko wowe uzabikurikirana. Reka mukanye baraje bakuzanire babanda ariko uriya nzamutwara ariko nibakuzana abandi urebe ukuntu uri bwigenze ndiburebe uko mbigenza. Reka ubuyamariye ubwo naya rwose akira nundorera se nundorera. Reka nkubwize sibyo nakubwiye se nundorera urama mituweli umwana niba urama mituweli ko tari kuma mituweli ntabwo ndi bumujyane nta mituweli wamaye. Ando bwanjye nta mituweli ifite none ubwo rero umugumana uzamutangire na mituweli. Abagabo barabona nta n'isume wagusa uzamugurira Yesu. Nkuko ngutabaye ahanga hano nandi ndagutabara nde cyangwa amafaranga ya mituweli nta kintu nagufasha nta kintu mfasha ntacyo rwose nta kintu nagufasha. Umva madam musige hano wigendere musige hano wigendere ubundi ibyo bintu uzabivamo. Ubuse koko usenda bigenza gute ibyo bintu umuntu azabishobora mwana ibintu wiha nasi ibintu niha gute mwana sha ibyo bintu ntago mbizi kabisa. Ibintu ukora nawe ntago ari byiza. Oya do kabaye man kamubwiza kuri noneho reka wa wundi uteretaze kuza ubuse none ndabigenza gute mwana. Ibyo bintu uri buze guhura n'ibibazo nabikubwiye kuva kare kimwe cyo nagufashije ni cya kinini. Mbowe baby Voyo twumvikane noneho nkubwire neza. Sha ugize amahirwe aragarutse awi rero mba ko ibintu bimeze fata umwana umutware tuzavugana ejo niba ari mituweli ushaka ndayiguha ariko ejo nibirenga nzamuzana ngiye mutereke iwanyu. nta kibazo pe no ndaza kukwishakira mituweli ndaza kukwishakira ngiye ndahiye ko ibyo wemeye ko uzabikora nzaba ndeba mu kanya uraje ugaragara ariko wa wundi w'inzu arakwica noneho kandi mfite amakuru y'uko yabimenye se mfite amakuru y'uko abimenye ko utarata abantu benshi ko harimo nawe wateye indaha ko hari n'ufite umwana uzatwara ejo ahubwo ugiye kubimubwira njye nari mbizi kuri bubimubwira n'ibyo birimo se mbwira ngo nabibwiwe n'iki niko mana ubwo kiriya kibazo rero kundi bugikemure ntago mbizi ikibazo cye rwose ngende ubyitwaremo neza mwebwe mufite ikihe kibazo wawe njye nta kibazo mfite urebye ndishimye uzi ibyishimo mfite wivugishije ukuri mufite ikihe kibazo ibyishimo mfite ufite ibihe byishimo gutwara umva nyine sinzi ibintu mbonyemo umva ngo gutwara umukobwa bateye ibihumbi 300 ibihumbi do 300 wingu yagwaye singaya uyu munsi turara mu kabari uyu munsi namwishyuye ubundi se cyangwa ukari no mu kikoni cy'iwacu none se nahomba iki oya ngiye ndimo kwibaza impamvu utanza no mafaranga ni iyi tujye dushyira mu gaciro wa mugabo we ware kuzishyano nagushije babarumbwiza ukuri kuzishyano nagushije nateye umukobwa umukobwa umwe niwe utumye utanga n'amafaranga kugira ngo bamujyane ni ikipe n'abasimbora ahubwo batatu wowe urafitwe bashaka ibiziriko bakuzirike mu giti nta yindi nama nge ntabwo nubwo utanza no mafaranga no kunzirika birimo se ahubwo wowe ahubwo reka tugende tujye mu kabari asigaye noneho oya ariko kabari wapi tuzakajyamo ejo bundi sibyo numva nta n'inama uri kutugira oya wowe ashobora kuba amafaranga bayaguhaye amafaranga bayamaye ariko numva ibintu utangiye ngo ukajyana mu kabari mani tujya mu kabari tujye kunywa agacupa gakeya amafaranga nzayagurira muri ya mugore turamuguramo icupa nubwo yatanze ari amafaranga buriya havuyeho n'ijana nta kintu navugana ntacyo mwavugana njyewe uri kuzi kwemera umwana utabyaye ibyo genda mwana ushigenda se baby bimeze bite ni sawa ese ko wiburesheje ntabwo ari cyane sha warabuze cyane shiri n'ubundi ufite ikibazo cyawe ndakizi bambwiye ko twita ariko si amagambo asubira ntabwo ari amagambo ariko gusa ko nta kibazo twe njye ntabwo nareka kugukunda nubwo wambwira ko ufite inda nta kintu gutwaye bitewe n'uburyo nagukunze sibyo siko barabimbwiye abantu nawe urabazi ariko nabikaze njye naragukunze n'ubundi biba ngombwa yuko mwishyirira mu magufi sibyo njye ndumva nkukunda ariko ingo cyane umva reka nkubwisikire sibyo umva ikibazo sibyo
ubwo nkumbuye rero ngaho urambonye ntacyo mbwira. Uko sheri ibyo kumbwira ngo ufite inda sibyo ndabyemera kandi ndagukunda inda ntabwo yakuraho ko byaba ngombwa ko twashwana kandi nzagukunda igihe cyose sibyo ndagukunda sibyo kandi urabizi ko nataguhemukira ubu ngubu ndashaka mbega ko njye nawe tuzabana batitaye ku byo kuvuga ngo bafite inda bajya mutwara afite inda siko inda ni yanjye sahiye n'ubundi ibyo uri kumbwira byose nabimenye. wamenye biki se? Wowe wateye abakobwa bose 3 inda. 3? oya se oya We ntukazajya ntabwo njye nerinda ndarengana. Utera iki? Ndarengana njyewe dira kusurabizi byo naho njya mbikora. We ntuzamenye ntuzonge no kumvugisha ukurindira ishyimba bakora. Mbese ugiye gucyo ngaragiye da ubusaramenye ngiye nifitiye umwana nagende rwose n'ubundi nawe nari nkeneye.